inshuti za Rwanda 24 TV, mwaramutseho cyangwa se mwiriwe, bitewe n'aho muherereye nk'uko dukunze kubivuga. Mugire ibihe byiza, mugire igitondo cyiza ku bafunguye iyi video mu gitondo, kandi mugire igicamunsi cyiza ku bafunguye video ku gicamunsi. Ibihe byiza rero, tukomeje kubaha ikaze kuri igitangazamakuru cyanyu, igitangazamakuru kibaba hafi, igitangazamakuru mudatenguha. Nkomeje gusuhuza rero abari dukurikira bari mu bihugu bitandukanye, abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, iburengerazuba, iburasiro bwaryo, turabashuhuje tubahaye ikaze. Abari Uganda, Tanzania, i Burundi, abari muri RDC nabo turabashuhuje, abari mu bihugu bitandukanye by'umugabane wa Afurika nabo tubahaye ikaze kuri Rwanda 24 TV, ndetse n'abari Canada, abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari ku migabane itandukanye, Australia n'ahandi hose tubahaye ikaze. Ndabizi mwadukurikirana, kandi abantu mwese mu Kinyarwanda bahaye yambo, abantu mwese mutwumva mu Kinyarwanda ndabashuhuje, bose mugire ibihe byiza. Insigamigani yarahimbwe nyuma y'ibibazo bimaze iminsi muri showbiz nyarwanda. Abantu bavuze byinshi bitandukanye, nibwo uyu munsi rero nguye ku nsigamigani yahangiwe showbiz nyarwanda, ariko nanone yerekeye ku byabaye kuri Murongi Sabin. Insigamigani yiswe yaguye ku rugamba nka Sabin. Ni mu kanya iyi nsigamigani muyumve, muyikurikirane, mwumve ukuntu ibintu byagenze, mwumve akantu ku kandi kugira ngo musobanukirwe neza. Yego, mu nsigamigani harimo ibyo bakabya kugira ngo inkuru iryohe, ariko nanone burya umugani ugana akariho. Naho mu kanya tubahaye ikaze. Insigamigani yaguye ku rugamba nka Sabin. Uyu mugani bawuca iyo bumvisha umugabo cyangwa umusore wagize ibibazo mu gihe yari arimo gutera akabariro ku wundi mugore cyangwa se ku ndaya. Uyu mugani wakomotse ku mugabo witwa Murongi Sabin, wamamaye cyane ku murimo w'itangazamakuru ahagana mu mwaka wa 2024. Uyu mugabo Murongi Sabin yari umunyamakuru w'ikinyamakuru cyari kizwi cyane mu Rwanda mu mwaka wa 2024, ndetse na mbere yaho. Iki kinyamakuru cyakoreraga mu buryo bwa murandasi bukoreshwa mu mashusho, YouTube mu magambo y'icyongereza. Uyu mugabo yabaye icyamamare mu Rwanda, arahava mu bijyanye n'uyu mwuga nyine w'itangazamakuru, dore ko yabanje no gukorera ku bindi bitangazamakuru bitandukanye byo muri icyo gihugu. Uyu mugabo yakundaga gukora inkuru zitandukanye cyane, ariko cyane cyane ngo yibandaga ku nkuru z'igitsina gore, aho yakundaga kugaragaza abagore kuri channel ye bananiranywe n'ingo zabo cyangwa se batandukanye n'abagabo babo. Ngo ibi byatumaga abatuye mu bindi bihugu iki kinyamakuru bakigira nk'ikirombe cyo kwicukwiramo abagore beza b'ikimirongo, dore ko umugore wagiraga amahirwe yo kunyura imbere ya kamera y'uyu mugabo wese yahitaga ahindurirwa ubuzima. Ikindi kandi cyakunze kugaragara mu nkuru ze ni ibijyanye n'abiracitse byo kumena amabanga cyangwa se gushyira abantu ku karubanda, aho mu myaka ya 2020 uwitwaga Ndimbati yasizwe ahagaragara n'uyu mugabo amubeshyera gufata umwana ku ngufu utujuje imyaka, ndetse bikamuviramo gutwita. Uyu mugabo yatangaje iyi nkuru, maze uyu Ndimbati arafatwa arafungwa, ndetse urukiko ruza gusanga arengana, ahanagurwaho icyaha. Hari abandi bazwi muri showbiz nyarwanda bagaragaye bavuga ko yabahemukiye kubera kubagambanira. Aha twavuga nk'uwitwa Yago uzwi mu muziki nyarwanda. Sabin ntavugwa neza na bose, dore ko na bamwe mu ba social influencers, abashyushya rugamba bo ku mbuga nkoranyambaga, bavuga ko yagiraga ivangura. Urugero, uyu muhanzi uzwi ku izina rya Karabo yavuze ko yimwe ikiganiro n'uyu mugabo kubera ko afite ubumuga bw'uruhu. Ibintu bijya kwiyokora,
hari mu nkubiri yo guterana amagambo kw'abasitari bazwi muri showbiz nyarwanda. Cyane cyane uyu muriro wakijwe n'umuhanzi w'umunyarwanda uzwi ku izina rya Yago, aho yavugaga ko yagambaniwe n'abantu bashakaga kumwica. Uyu muhanzi yahisemo ngo guhunga ajya hanze y'igihugu kubera aka kagambane k'abari muri showbiz nyarwanda batumaga adakora ubuhanzi bwe ngo bumutunge nk'uko abyifuza. Ibi byakurikiwe n'indi shusho yareka itaramaze igihe ya Djihad, nawe uzwi cyane cyane muri showbiz nyarwanda, ubwo yagaragaga yikinisha. Bivugwa ko aya mashusho yashyizwe hanze n'uyu muhanzi wari umaze kugera mu gihugu cya Uganda. Ibi ntibyatinze maze hamanuka inkuru imeze nk'imvura ya rukukumbashingwe y'umugabo witwa Sabe, nawe uzwi cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru nyarwanda. Umunsi watangiye gucumba ubwo hahwihwiswaga ko uyu mugabo afitanye ubucuti budasanzwe n'umugore witwa Ngwino Ndebe. Uyu nawe akaba ari umwe mu bagore bazwi muri showbiz nyarwanda, kandi nawe wakundaga guca imbere ya kamera y'uyu mugabo witwa Sabe. Aha bikaba byaravugwaga ko n'ubundi bigeze gufatirwa muri hoteli maze uyu mugabo agasimbuka ubwa Rambo bakabura aho anyuze, maze inkuru ikabura gihamya ityo. Ahagana mu mpera z'ukwezi kwa Kanama ku mwaka wa 2024 nibwo uyu mugabo Sabe yapanze kongera kwihakabyiza n'uyu mugore, maze imitima ibabana myinshi y'aho bari bubikorere, dore ko bumvaga ko nibasubira muri hoteli bari bwongere gufatwa. Baje gufata icyemezo cyo kujya ahantu hatari muri hoteli, ahubwo mu rugo rwa mukuru w'uyu Ngwino Ndebe, kubera ko we atarahari muri iyo minsi. Umugambi bamaze kuwunoza maze bapanga umunsi, amasaha nuko nayo aregereza, maze Sabe ahaguruka iwe yiyoberanyije rwose aje kureba uyu mugore. Akihagera abaturage b'aho hantu bakimuca iryera bahise bamenya ko ari Sabe winjiye kuri urwo rugo, maze bahita batangira gupanga umugambi wo kumufata ngo bamukuremo amafaranga. Ntibyatinze umugambi waranogejwe vuba na bwangu, maze mu kanya nk'ako guhumbya baba bazengurutse urwo rugo batera hejuru bati, Sabe sohoka twakubonye, Sabe va ku mugore w'abandi twakubonye, Sabe ibyo bintu bireke twakubonye. Ubwo umugabo nawe aho yari ari mu nzu yumva ubwoba buramwishe, niko kohereza Ngwino Ndebe ngo agende yirukana abo bantu maze nawe abone gusohoka. Ngwino Ndebe ntibyakunze ko abirukana, dore ko hari abamubonye baramwikinga maze batangira gufata amashusho. Uyu mugore yakomeje kugerageza kugira abo asohora muri urwo rupangu biramushobera, ariko ku Kaburembe bamwe babonye nta kundi bajya gutegerereza ku marembo ngo Sabe nasohoka bamufate. Nyamara uyu Ngwino ntiyari yamenye ko hari abamwikinze bari gufata amashusho yerekana buri kantu kose. Ubwo Sabe yumvaga cya gihiriri cy'abantu cyavuye mu rugo, yigira inama yo gusohoka, ariko ntace ku marembo yinjiriyemo aza, ahubwo yigira inama yo guca inyuma mu gikari, maze akongera gusimbuka urugo akaburirwa aho anyuze nk'uko yari asanzwe ngo abikora n'ikindi gihe. Kuri iyi nshuro bwo ntibyamuhiriye, kuko ubwo yasohokaga yakubitanye n'umwe mu basigaye imbere mu gipangu, maze yirukira inyuma y'inzu aho bamena imyanda, ashaka guhita yurira urupangu ngo asimbuke agwe mu muhanda maze ahite yigendera. Wari wasigaye mu rupangu afata amashusho we yahise amuvudukana, maze Sabe akubise amaso inyuma abona yakurikiwe kandi barimo kumufata amashusho. Adatekereje na gato yahise yurira urupangu ngo asimbuke ubwa Rambo mu bisheke, nibwo yasangaga ari harehare bikabije, maze aramanuka no hasi ngo pi, ukuguru kumwe kujya hariya ukundi kujya hariya. Guhaguruka biranga, yewe no kwicara biranga, ahubwo ahebera urwaje. Maze muri ako kanya abagenzi b'abagira neza nibo bamuraruje bamujyana kwa muganga bamutwaye mu maboko. Kuva ubwo abantu babona umugabo wagiriye ibibazo ku wundi mugore yagiye gutera akabariro, bakavuga batebya bati aguye ku rugamba nka Sabe.
inshuti za Rwanda 24 TV, ngira ngo mwumvishe insigamigani yaguye ku rugamba nka Sabe, insigamigani ikomoka muri showbiz nyarwanda. Ngira ngo buri wese ahantu yakuramo isomo muri iyi nsigamigani. Ndabakangurira rero gukurikirana iki gitangazamakuru cyiza kibagezaho update, igitangazamakuru kibagezaho inkuru ziryoshye, kandi igitangazamakuru mudatenguha kizabaguma iruhande isaha n'isaha. Rero mukomeze mukore subscribe, mukande like, ndetse inkuru muyisangize na bagenzi banyu. Ibi byiza nimubyihereranye. Nuko murakoze rero, mwari kumwe n'umusaza Mombasa. Mugire ibihe byiza. Bye bye.